Jesus! Oh my God! Hey! I come to reality! Jesus! So am I. Niwe mwami wa comedy nyarwanda, niwe watekereje ko gukina comedy bishobora kuba umwuga ndetse byagutunga ubuzima bwose, ukabaho neza kandi ukabaho wishimye. Ese waruzi ko Patino, Nyagse, Kiramani, Mitsutsu ndetse n'abandi banyekomedi tuzi mu Rwanda bamwita se? Ese ubyumva ute iyo wumvishe izina Nyagso? Ibigo n'amateka, urugendo, ubuzima ndetse na byinshi bya Nyagso tugiye kubigarukaho muri iki kiganiro cyacu kandi cyanyu, niyo mpamvu twongeye kubatumira muze duhuriye kuri uyu murongo mugari. Ubundi mukande ku jambo subscribe, mukande no kunzugira, mujye mukomeza kubana natwe gatanu kuri gatanu, tubahaye ikaze. Ndakubaza kugirinda n'indaki bona tumbu kama karabia we nyamanza nakwambia nyamanza sakunta kuza madiri shu bidani mibu yinja eh yakse dekanzi ite ite wai aha no ompe ubusanzwe umunyarwenya Nyagso amazina yiswe n'ababyeyi ni Kanyabugande Olivier, wavukiye Gitega mu 1999. Kanyabugande Olivier cyangwa se Nyagso yavukiye mu muryango w'abanyemano benshi, harimo uwitwa Nyagse ndetse n'uwitwa Ivani, bose ni abanyemano kuko muri komedi gususurutsa ndetse no gusetsa imbaga nyamwinshi z'abakurikirana ibihangano byabo ku miyoboro itandukanye, haba YouTube, TikTok, Instagram ndetse n'izindi mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Kanyabugande Olivier w'imyaka 25 yonyine y'amavuko yivugira ko ubwo yigaga ku kigo cya Christ Roi ari mu mwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye, ari bwo yavumbuye ko afite impano yo gukina komedi ndetse anatekereza ko ashobora kubikora bikamuhira ndetse bikaba byamutunga. Gusa muri icyo gihe yakomeje avuga neza ko byamugoye bitewe n'uko yigaga interna, ubwo ni ukuvuga ngo yigaga ba mu kigo, aho byari bigoye ko ashobora gukurikirana impano ye. Bidatinze nyuma y'igihe gito yarangiza icyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye, akomereza kuri RDK izwi nka Lycée Kigali, aho avuga neza ko hamworoheye gushyira imbere ndetse no gutangira ibikorwa byo gukina komedi ndetse na sinema nyarwanda. Ese Kanyabugande Olivier uzwi nka Nyagso agafatwa nka sekuruza wa komedi ndetse benshi mu banyarwanya ndetse n'abakinnyi ba sinema nyarwanda bakaba badahwema kumwita se, yatangiye ate ese yamenya ate ko gukoresha umuyoboro wa YouTube bishobora kumubyarira inyungu muri ibihangano bye byo gusetsa ndetse no gukina sinema nyarwanda? Witwa ngo iki? Patino. Muyumvira ibyo nababwira nk'ibintu twambwiye yabyumvishe. Ubu ngubu witwa Yasine. Je nka Basharif. Sumayire. Nanjye nka Bashir Abdulrahman Latif. Nyuma y'uko uyu munyarwanda udasanzwe yumvishe impano yo gukina ndetse no gusetsa imbaga nyamwinshi, yatangiye kuzajya yifata utu video duto akoresheje telefone ubwo akina gutu video duto na murumuna we, agakamirwa n'umubyeyi we, hanyuma utu tuvideo akadupostinga kuri Facebook nk'urubuga rwari rugezweho muri icyo gihe ndetse rworoheye buri umwe. Utu tuvideo twaje gukundwa bikomeye, tumenyekana hose inyuma za gusabwa na channel yiswe Afrimax TV yamusabye kuyibera umukozi wo kujya kintu utu tuvideo duto tw'urwenya ndetse dusekeje, hanyuma tukanyuzwa kuri channel ya Afrimax TV. Nuko urugendo rwo gukina komedi rwatangiye rwa Kanyabugande Olivier uzwi nka Nyagso maze atangira kumenyekana, yinjiza agatubutse ndetse anatangira kunjiza bagenzi be mu gakino, harimo nka Patino, Kiraman, Mitsutsu, Aisha ndetse n'abandi bazitari bakomeye muri sinema nyarwanda na komedi mu gihugu cy'u Rwanda. Ese Kanyabugande Olivier afite umukunzi, afite imitungo, yinjiza ngahe, abaye hate, akunda iki? Reka nabyo tubigarukeho mu kiganiro. Kanyabugande Olivier uzwi nka Nyagso yadugiranye n'itangazamakuru yabajijwe niba afite umukunzi abihakanira kure. Yakomeje kubazwa ku nkuru ikomeje gucicikana ku mbuga nkoranyambaga, yemeza neza ko yabakundana na nyirinkindi Aisha. Nabyo mu gusubiza biteye utwatsi agaragaza ko bahuriye ku mirimo nk'umukozi nk'umukoresha
gusa nta kindi kibyishye nyuma. Mu busanzwe Kanyabugande Olivier udakunze gushira hanze by'ubuzima bwe na undi murimo akora uretse wo gukina komedi na filime nyarwanda, gusa ngo byo byonyine biramuhagije ngo kuko ahembwa gatubutse ubahembwa amafaranga ari hejuru ya miliyoni imwe y'amafaranga y'u Rwanda. Tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu kandi cyanyu, reka tubibutse gukanda subscribe kugira ngo mujye mukomeza kubana natwe gatanu kuri gatanu, mukomeze kugubwa neza.